twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba YouTube channel yacu Bwiza TV. Tunabashimira mwe mwese mwamaze gukora subscribe, tunakangurira mwe mutarakora subscribe kuyikora kugira ngo amakuru ashyushye kandi acukumbuye ajye abagereraho kugiye. Kuri uyu munsi rero tugarukanye inkuru y'umugabo witwa Adamu na Raquel Gonzalez. Uyu mugabo n'umugore bombi batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Adamu yaje gufatwa n'indwara yo kwibagirwa aho yaramaranye n'umugore we imyaka igera kuri 5 babana, ariko mu gitondo abyutse asanga nta kimwibuka habe namba. Mu gitondo cya kare mu kwezi kwa 9 mu 2016, Raquel yari mu cyumba cye yambaye imyenda yo kurarana, abona umugabo we Adamu arimo amwitegereza cyane, yamuvugishaga nk'utamuzi, bigaragara ko nta rukundo ruri hagati yabo, mbese yasaga n'aho yibagiwe buri kimwe. Yamubajije utubazo dutandukanye, isuza huri uribuka umwaka turimo, uzi izina ryanjye. Ibyo bibazo byose Raquel yabazaga Adamu yaramusubizaga ngo ntabwo mbizi. Raquel akomeza avuga ati ngewe uko nakomezaga mubaza ibibazo byinshi niko yagendaga babara, ariko Raquel yaramuhumurije aramubwira ati iyi nzu turimo ni iyacu, genda umugore wawe, dufite abana batatu. Hanyuma Adamu atangira kurira. Hanyuma Adamu yahise amubwira ati ese wanyereka indangamuntu yanjye, none se telefoni yanjye iri hehe? Uko nguko niko Adamu yamubazaga. Raquel yabwiye Adamu ati wowe nta kibazo, ambara imyenda yawe ubundi tujyane kwa muganga. Yari afite ubwoba bw'uko ubwonko bwa Adamu bushobora kuba bwagize ikibazo. Adamu yagiye aho babika imyenda, arangiza ahita abaza umugore we ati none se kostimu yanjye iri hehe? Ariko Raquel yahise amusubiza ati nta kostimu ufite. Adamu yarambaye imyenda akurikira umugore we, ariko ntabwo yari azi aho bagiye. Icyo gihe bari bafatanye agatoki ku kandi nyine nk'abantu bakundana, ariko Adamu we ntabwo yari azi ibyo aribyo. Raquel ntabwo byigeze bimutungura cyane, yakomeje gufata neza umugabo we kuko yari azi ko kwibagirwa ibintu byose byigeze kumubaho mbere y'uko babana, igihe umugore we wa mbere yageragezaga kumwica. Mu mwaka w'2011 ubwo Adamu yari afite imyaka 35, yari umuyobozi w'ikigo cy'itumanaho ndetse akaba n'umuyobozi w'urusengero mu mujyi wa Texas. Nyuma y'uko yaramaze gutandukana n'umugore we wa mbere, yahise ajya mu rukundo n'undi, ariko byarangiye nabi. Uwo mukunzi we mushyashya yamufataga nabi cyane ku buryo yigeze kugerageza kumundigisha urusinga rw'amashanyarazi, arangije amusiga muri parikingi y'imodoka asa n'uwataye ubwenge. Byumvikane Adamu niwe wari wataye ubwenge. Nyuma y'uko anigishijwe urusinga, yaje kubona ubutabazi bw'ibanze bamujyana kwa muganga, ariko mu nzira bajya kwa muganga umutima we ukaba warahagaze inshuro 3 zose. Abaganga bagerageje kumwitaho ariko ntibyabujije ko Adamu yabaye muri koma amezi 4 yose. Adamu yakomeje agira ati nkangutse sinigeze nongera kugira ikintu na kimwe nibuka, sinigeze nibuka ko nari mfite umugore, sinigeze nibuka ko nari mfite abana babiri. Uko niko Adamu yavugaga. Yamaze umwaka wose mu bitaro arimo yiga kugenda ndetse no kongera kuvuga, atangira kuvuga nk'umwana mutoya. Gusa mwubwo buzima bwose nta kintu na gito cyo mu buzima bwe yari arimo yibuka. Hashize igihe kirekire babona kumwereka abana be babiri, nubwo byasaga naho ari ubwa mbere ababonye, ariko wari umunsi udasanzwe. Adamu yarabajije ati wowe nk'umubyeyi wabyifata mute igihe wamaze kuyoberwa abana wowe wibyariye? Amaze kugera mu rugo iwe, inzu ye yari yuzuye abafotografi, ariko nta kintu na kimwe yashoboraga kwibuka. Akabona ibihembo byinshi bitandukanye, ariko ntabwo yibukaga aho yagiye abikura ndetse n'ibyo yari yakoze kugira ngo abitsindire. Ntabwo yigeze abasha gusubira ku kazi yakoraga kubera ko we yumvaga ko uko biri kose atazongera gukora nk'uko yajyaga gukora mbere. Mw'ibyo bihe Adamu nta kintu na gito yibukaga. Yaravugaga ati ngewe ubwanjye nta nubwo nibuka ahantu nizize kaminuza, biragaragara ko kaminuza nayize, ariko sinzi ngo nayize hehe, nayize gute, nahageze gute, mbese nta kintu na gito ndi kwibuka. Byabaye ngombwa ko yimuka aho yari atuye ajya mu kandi gace kugira ngo atangire ubuzima bundi bushya. Yagiye i Phoenix n'abana be, ahita atangira noneho kuzajya yimenyereza ibintu byo gukora rikari wenyine. Ageze aho ngaho niho atangiye gukundana na Raquel. Rero bari barahuriye ku mbuga nkoranyambaga mu mwaka w'2012. Uwo mukobwa w'imyaka 30 akazi ke kwari ukumenyekanisha ibicuruzwa, ariko akaba afite umwana w'umukobwa umwe. Baje kuganira, barangije baza no gusezerana ko bagomba kuza guhurira mu kabari aho ngaho i Phoenix. Raquel niwe wahageze bwa mbere, aramurindira ategereza ko ari buhagere, ariko nyuma y'isaha yari atari yahagera. Aramuhamagara, gusa yari ari mu yindi nzu irimo resitora itandukanye n'aho bari bavuganye. Adamu niwe wari uri muri iyo nzu. Noneho Raquel we avuga ko uwo munsi bahura yamusabye imbabazi cyane yicishije bugufi, arangije aravuga ati uko biri kose buri muntu wese yakibeshye. Mu magambo ya Adamu aravuga ati ngiye ntabwo nigeze mukuraho ijisho kubera ko narebaga udufosete twiza yari afite ku matama n'ukuntu amwenyura nkumva ndabikunze. Bakomeje gukundana biza kurangira mu kwezi kwa 7/2015 bambikanye impeta mu rusengero rwo muri Phoenix. Gusa ubwo buzima bwose babanyemo kugera mu mwaka w'2016 bwarangiranye n'icyo gitondo cyo mu kwezi kwa 9, kuko Adamu nta kintu na gito yari akibuka. Ntiyari akibuka ko Raquel bahuye, ntiyari akibuka ko basezeranye, mbese muri make yari yibagiwe buri kimwe. Ubwo Adamu yari kwa muganga yahamagaye umuntu wa mbere yizeraga mu buzima bwe, birumvikana yari mama we.
yaramubajije ese koko mama naba narigeze nongera gushaka hanyuma nkashakana na Rachel nk'umuntu yizeraga nyina ya nawe yamusubije adatinze arambwiye ati nukuri yaragukunze kandi mwarabanye uko niko kuri kwanjye ari niyo magambo nyina yamubwiye nyuma yuko mama we amaze kumubwira ko koko yabanye na Rachel ndetse ko Rachel ari umugore we yahise atangira kongera kumwiyumva atangira kumukunda ndetse atangira no kugenda amubaza ibibazo bito bito agenda amubaza ku buzima bwabo bwite bwa buri munsi ariko yaratari yongera kumenya ngo yibuke neza ngo Rachel ninde bongeye gusa n'abasubiranye bongera gusa n'abakundana ubwo icyo gihe Adam yari ari mu bitaro umukunzi we Rachel yatangiye kuzajya musura bagasohoka bakaba umwanya bakisanzura ari bonyine bagasangira n'amandazi mu nzu muri restaurant yari hafi aho ngaho mu kinyarwanda kiza rero baravuga ngo ntabyara ngo de Adam hari igihe yafataga nk'umwanzuro akavuga ati nge ndumva byaba byiza dutandukanye kuko sinkwiyumvamo kandi rwose niyo ntakureba mba numva nta kibimbi nkubonye nta nakubonye byose ni kimwe kumva amagambo nk'ayo ngayo Rachel nta kindi yari gukora uretse gusenga gusa agarutse mu rugo nyuma y'ukuva mu bitaro Rachel yatangiye kugenda mwigisha ibintu bitandukanye birimo nko guteka hanyuma Adam nawe yabona uburyo Rachel yitwara nk'umugore mwiza akabona uburyo abana babo babanye bumvikana akumva biramunejeje Rachel nawe nyuma yaje kubona ko wa wundi Adam wa mbere asa naho atari yarigeze ahinduka abana babo bombi uko ari batatu umwe wa Rachel ndetse na babiri ba Adam bose bahise bamenyera ubwo buzima batangira kumenyera ubuzima Adam yari abayemo ubwo Adam yaburaga ubwenge umwana wabo mukuru Elijah yari afite imyaka 17 naho Ruru we yari afite imyaka 15 umuto muri bo yari afite imyaka 12 ari we witwaga Abi Rachel we yavuze ko abo bana bo bari bafite urukundo kandi buri umwe yitaga ku wundi mbese babagaho nk'abavandimwe abakobwa bageregezaga kwereka se banamufasha kugira ngo agaruke mu buzima busanzwe bamwereka imwe mu myitozo ngororamubiri yajyaga abigisha gukora bakamubwira bati papa reba nk'ibi ngibi twajyaga tubikora watwigishije kugira gutya kugira ngo dukore imyitozo ngororamubiri n'ayo magambo babaga basubiramo se Adam bwa mbere mu kwezi kwa 12 2016 nyuma y'amezi agera kuri atatu Adam yibagiwe byose Adam yarabyutse atangira kuvugisha Rachel mu ijwi ryuzuye urukundo asaba imbabazi ku bintu byose byaba byarabaye kuko hari hashize amezi agera kuri atatu bisa naho nta mubano mwiza wari hagati yabo ikindi kibazo Rachel yagombaga kumubaza bwa mbere ko ari kumubaza uwari we aramubaza ese ndinde Adam yaramusubije ati urumva nakwibagirwa gute uri Rachel wanjye Rachel yaravuze ati yewe mukunzi wanjye hari ibintu byinshi numva nifuza kukubwira niko Rachel yashubije Adam byari byishimo cyane kuri Rachel ariko kuko wari umunsi w'akazi birumvikana yari kujya mu kazi kuko niwe wenyine wari utunze umuryango wagombaga gukora kugira ngo umuryango ubeho yahise asaba umugabo we Adam kujyana abana ku ishuri arangije Adam yahise abwira Ruru shyiramo GPS kugira ngo ninza kugaruka ntaza kuza kuyoba inzira Adam hari ibintu byinshi ubu ngubu yibuka ariko hari ibintu byinshi bigera mu myaka itatu atarimo yibuka harimo n'uburyo yabanyemo na Rachel ari wowe bino bibayeho wabyifatamo gute ari wowe wibagiwe ibikorwa byawe byose byabanje wabyakira ute ese ari uwo mwashakanye ubyibagiwe wabasha kumwihanganira buri umwe afite igisubizo yasubiza icyo usabwa kugira ngo utazajya ucikwa inkuru nk'izi ni ugukora subscribe kuri YouTube channel ya Tugiza TV ubundi amakuru udushya akazajya bikugeraho.